Yesu nashimwe inshuti y'umusaraba mwene data ka dusangira amagambo y'Imana nawoze ntekereza dusanga mu gitabo cya kabiri cy'Abami bice 4 umurongo wa mbere ushatse niho wahera ariko inkuru ihari ni inkuru y'umugore baravuga ngo ubukeye umugore w'umwe bagura abahanuzi asanga Elisa mutakambira tumugaragu wawe mugabo wanjye yarapfuye kandi uziko umugaragu wanjye yubahaga Uwiteka none umwishyuza araje arashaka kujyana abana banjye bombe ngo abagire imbatazi Elisa amubaza ati none se kugirire nte mbwira niba hari icyo ufite imuhira naramubwira ngo ntacyo mfite keretse agahereza kutuvuta reka mvuge kuri ayo mavuta ibindi uzabisoma uyu mudamu kuki yahakanye ko ntacyo afite icyo ari kibanza gutekereza baramubajije ngo se hari icyo ufite imuhira aravuga ngo ntacyo aho kantu gatekerezeho ngo keretse utuvuta duke turi mu gaherezo uzi impamvu yahakanye nuko ibyo yarafite ibyo yari afite ntacyo byari gukemura ku kibazo afite nsubiremo impamvu uyu mudamu yavuze ko ntacyo afite nuko ayo mavuta ntacyo yari amumariye ugereranyije n'ikibazo yari afite bashaka kumutwara abana kuko yari mu mwenda munini umugabo yamusigiye noneho Elisa nawe kandi abona ko ntabwo Elisa yari akeneye guha umugore ikintu bibutse ko amavuta niyo cyari ikintu cyonyine umuntu agira akagikemuza ibibazo afite amavuta ni nkaho ni kwahita nk'amafaranga reka ariko nyita mu gihe cyayo yumva barayagurishaga yari amavuta agurishwa akishyuramo umwenda Elisa rero ntiyamubwiye ngo ngwino nguha amavuta ujya kwishyura umwenda ahubwo yamubajije ngo mbwira niba ari iki ufite mu rugo nashimye cyane nuko uyu mugore nubwo atarafite amavuta ahagije ariko afite amavuta make icyo nicyo mushimira ikindi mushimira nuko yahakanye ko ntacyamaze ikindi mushimira nuko yagiye gusanga umukozi w'Imana amubaza ngo sinemera ko banjyanira abana hari icyo wamfasha bisobanura iki mu buryo bwawe buriya ubukristo bwawe sinzi urwego buhagazeho sinzi aho bugeze sinzi urugero uriho rwo kunesha sinzi imbaraga ugira uko zingana ariko icyo namenye ni kimwe nuko ubukristo budakemura ikibazo cy'intege intege nke mbese imbaraga uvuga z'Imana ibyo uvuga by'Imana ugira uvuga agakiza ufite ibyo uvuga utunze sinzi ari ibiki urwego rwose waba uriho mu mwuka ikintu Imana ikusaba ni kimwe ukwiye gutunga amavuta akemura ikibazo kiguhagaze ku irembo aba bana bari bagiye kugenda ariko umugore ajya kwa Elisa avuga ati mfite amavuta make ndashaka kukubwira ko kuba byonyine wumva ijambo ry'Imana kwa byonyine hari utuntu tw'Imana uzi nubwo kwaba ari duke cyane Imana igambiriye ko byiyongera ntabwo Imana ishaka gutunga nk'umunyantege nkeya burya amazi y'akazu yazi aba arimwe agashyuhe gake ariko aba yanashyuha cyane uyu mwanya rero ndashaka kukubwira ngo agakiza gake niba ari ko nabyita imbaraga nke zo mu gakiza zikemura ikibazo cy'uhuye na Satani yakugose Imana ikeneye itorero ryuzuye imbaraga z'umwuka wera Imana yapfiriye itorero rigomba kuba rikayangana ryuzuye ibihe bidasanzwe ndagira ngo we ube umunyakuri ubwize Imana ukuri ugibwira uti Imana rwose agakiza afite imbaraga afite mbese ntabwo zikemura ikibazo cyanjye reka nkubwingingi witekerezeho wirebe mu by'ukuri dukwiye kuvuga uti nanjye ntacyo mfite ibyo ufite nyine ndabizi ufite agakiza ufite ibyo warata wabwira abantu ariko se byakemura ikibazo uhura nacyo mu buzima bwawe bwa buri munsi Imana ibigufashemo ubyumve kabiri Imana iguhe umugisha Yesu.